Tubanze turebe icyo Perezida Zelensky yavuze ari gusanura kugira inama abawigena nyuma yuko yari yamaze kubona itangazo barimo basaba abantu benshi kuba bashobora kuza muri uyu mutwe wa weekend ndetse ari barimo kubahamagarira kuba bajoininga iki kigo cya wigena cyangwa abasirikare ba wigena ngo bazi babashe kuba ngo baze bajoininge group yabo ibingibi Perezida Zelensky avuye yarabaseka cyane arababwira ati nta kintu muri aba kubona ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri RwandapaparazziTV ni Vidi Frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko mwese mwamaze kuhagera ndetse tukaba tugiye kujyana muri aya makuru tubageza nk'umunsi ku wundi niba mwamaze kuhagera ndetse mukaba mwamaze no gufata inyakira amajwi zanyu ikaze kuri mwese kugira ngo tubane muri aya makuru nk'uko dusanzwe tubana kenshi cyane ntabwo nifuza kugira uwo nsiga mwese musharinge kuri ayo makuru noneho ubundi tujyane gatanu kuri gatanu noneho ubundi tuhatwikire rimwe nk'uko bisanzwe turihuse cyane tugiye muri Ukraine niho tugiye kuba turi kano kanya tubanze turebe icyo Perezida Zelensky yavuze ari gusanura kugira inama abawigena nyuma yuko yari yamaze kubona itangazo barimo basaba abantu benshi kuba bashobora kuza muri uyu mutwe wa weekend ndetse ari barimo kubahamagarira kuba bajoininga iki kigo cya wigena cyangwa abasirikare ba wigena ngo bazi babashe kuba ngo baze bajoininge group yabo ibingibi Perezida Zelensky avuye yarabaseka cyane arababwira ati nta kintu muri aba kubona byose murabiterwa nuko turimo turabakindagurira muri Bakhmut aravuga ati birababaje cyane kuba murimo muhamagarira abandi basirikare kuza kwicirwa hariya muri Bakhmut ati ubwo murimo murahamagara rero ngo babazanira abandi mwananiwe kuvuga yuko abasirikare banyu barimo barapfira hariya muri Bakhmut muri biriya bice bya Bakhmut none murimo mutangiye gutabaza ati yasaga n'uri kubakwena uyu ni Perezida Zelensky asa n'uri kubakwena ababwira ko umuriro bajemo bizabagora kuwikuramo ndetse yakomeje ababwira abibutsa yuko ibi intambara ntabwo ari ibintu byo gukinisha ati mushobora kuba mwaraje mu rugamba muzi ko muje kumarira y'abasirikare ba Ukraine ku icumu ariko kandi kugeza ubu murimo murabona ko ibyo mwakekaga byose bidashobora kubahira ndetse yanabibukije ko nubwo bagenda bakora amakuru y'ibihuha ndetse ya propagande kugira ngo mubashe kwerekana yuko mufite imbaraga nk'uburusiya ndetse na wigena mwese mufatanyije ati ndakeka namwe abawigena muzafata inzira mukirukanka mukava mu rutabaro nk'uko n'abacocini babonye binaniranye bagahita bigendera ati rero mwebwe ntimuduteye ubwoba icyo mugomba kumenya nuko mugomba kumenya abo muri abo muhanganye nabo arizo ngabo za Ukraine n'abarwanira igihugu cyabo kandi barimo bararwanira ukuri ntabwo rero mwebwe mushobora kuba hari ikintu na kimwe mushobora kuba mwabatwara ngo yenda ngo muri bo murabahamagarira abandi basirikare ngo bahangane nabo noneho kugeza ubu ngubu mwumve ko hari ahantu mushobora kuba mwabakanga ngo ntibabashe kuhajya nibwo yabibukije agace kitwa Paisiki ati mwibuke ukuntu mwari mukarimo mu minsi ishize n'ukuntu mwakavuyemo ati rero niba Paisiki mwarashoboye kuyivamo kandi mwari mwayifashe muyikurikiza solidaye ubwo rero muhite mumenya ko n'ubundi ntabwo muzapfa kwegera uyu mujyi wa Bakhmut nanone arongera avuga ku gishushanyo abawigina bifotorejeho bagaragaza yuko bari cyane mu nkengero z'uyu mujyi wa Bakhmut ni igishushanyo cya burende cyagiyeho kera mu gihe cya Soviet kiri mu birometero 35 aho uvuye mu mujyi wa Bakhmut bakifotorejeho bamaze kukifotorezaho baravuga ngo naha twahageze abo ni abawigena ngo naha twahageze n'ikimenyimenyi dore zimwe bimwe mu bimenyetso abasoviyete basize bubatse hano mu majyaruguru ya Bakhmut arababwiye aha niho yashiriyeho comment Zelensky aravuga ati
kwifotoreza kubigize ibice bya Bakhmut ntabwo ari byo bivuga yuko mwatsinze mwageze aho mwifuza kujya murashaka umujyi wa Bakhmut kandi umujyi wa Bakhmut urahari namwe murahari nimwerekane imbaraga zanyu tubanze turebe ukuntu bimeze nyuma yuko yaramaze kuvuga aya magambo uyu nguyu boss nyuma yuko yaramaze kuvuga aya magambo boss wa Wigena nawe ntigose ntiyatinze nta yavumbutseyo ahita yihuta ajya kuri Twitter nawe ahita yandika aravuga ati Perezida Zelensky ndamubabariye kuba ashobora kuba gifite n'imbaraga zishobora kujya kume zishobora kwigaragaza kuri televiziyo cyangwa se akajya ahandi hantu hose kuri social media akavuga ati inama namugira n'imwe nuko yareka no gukomeza agira amakuru atangaza ku byerekeranye na Bakhmut kuko Bakhmut aho turi turakureba gutya mu mujyi wayo turi kureba mu mujyi wayo ahantu turi turayireba rwose rero byanze bikunze ahubwo we nabwira ingabo ze zibe standby kuko umuriro ugiye kuzakira kuva nyuma yaho twaboneye imbunda bazagenda babiganirira bene wabo atariko kandi Bakhmut turayikeneye ikindi kuba dushaka abasirikare ba joininga group yacu ntabwo biba bivuze yuko abasirikare bacu bapfuye bagashira ahubwo nuko dushaka kugira ngo tutangatanga ibice byose Putin yatubwiye gufata kandi ntabwo bamwe bashobora kubifata bari muri Bakhmut dukeneye n'ibindi nk'ibiri muri Zaporizhia ndetse na Kherson ayo namwe mu magambo ya boss wa Wigena nawe yagerageje kuvuga sa n'uri gusubiza Perezida Zelensky kubera ko yaramaze kubona yuko yamaze kumutokingaho cyane nawe aravuga ati nange reka mvumbukeyo ndebe ko nashobora gusubiza Perezida Zelensky none hakabanza kubyumva neza akabona kumenya aho turi kugana kugeza ubu abangaba bose barasa n'abari guteraterana amagambo ndetse umwe agaca hano akavuga ibyo n'undi agaca hano akavuga ibye gusa twebwe turahari gatanu kuri gatanu kugira ngo dukomeze tukugezeho aya makuru uko tugenda tuyabona niko tuza kugerageza kugenda tuyabereka Uwiteka akomeza abane nawe we tubana mu makuru buri munota kanye kuko iyi ni inshuro igiri ya kane aba bagabo bo mu Bubiligi ndetse n'abakobwa bose n'abana bajya mu mihanda bagatangira kwigaragambya kubera ikibazo by'ibibazo by'ibiciro bihanitse cyane aho badatinya kuza bagatangira gutanga ingero ku bindi bihugu bavuga yuko byo ko byagabanyije ibiciro bagafasha abaturage babo bati Bubiligi bwo buburiki umuhanda wa Brussels wose wari wabaye umutuku kubera amadarapo n'imyenda yindi n'iyindi myenda itandukanye wabonaga abantu benshi ubona batishimye ndetse bagaragaza akababaro karenze ukwemera kubera ibiciro abakozi ba leta basanzwe bakora hano mu Bubiligi bo rwose barahiye kutazasubira mu kazi mpaka ngo leta igerageje ikabazamurira imishahara yabo tugiye tubona ibihugu byinshi byo mu Burayi byinshi bikomeza kugenda bigigaragambya ejo bundi naberekaga inkuru iri kubereka abaganga bo mu Bwongereza nabo rwose bari gusakuza bavuga yuko barambiwe ubuzima bubi kandi ari bo baganga ndetse bita no kubarwayi ndabyibuka mu nkuru nabahaye hari harimo aho ministre w'ubuzima yavuyeyo akaza kubasaba ati nimuve muri bino bintu byo kwigaragambya mujye gutabara abarwaye abaganga barabyanze baravuga bati ntabwo dushobora kujyayo kubera ko nta gaciro mwigeze muha ibyo twabasabye n'ubusabe bwacu bwo kugira ngo mutwongere ku mushahara ndetse ibindi bintu byose byigweho ariko mwatwongereye umushahara kubera ko amafaranga muduha ni make cyane adashobora kuba yadukemurira ibibazo by'imiryango yacu natwe ubwacu ntabwo ari mu Bubiligi gusa iyi myigaragambyo imaze kuboneka ku migabane myinshi yo mu Burayi ibingibi bateguye kujya gufatira imvumbo cyangwa gufatira ibihano igihugu cy'u Burusiya abazungu hano bari basi neza yuko nibafatira ibihano simusiga igihugu cy'u Burusiya byanze bikunze kizava muri Ukraine kirukanka kikabasha kwisubiraho ariko umugabo witwa Putin bigaragara ko
yari yaramaze gutegurira abaturage be ubuzima bashobora kubamo. Ndashaka kukubwira yenda reka ngo urugero, niba igihugu urimo ikiro cy'isukari uyu munsi ukigura amafaranga yenda yo amafaranga 700 mu Burusiya bo ntabwo kigeze kizamuka cyane, kiri ku mafaranga 400 cyangwa 3.5. Ugurwa n'urugero rumwe ngo haye, niba washoboraga kuba wajya kugura umuceri cyangwa se ukajya kugura ibindi byo kurya, ariko muri bintu mbega mu bintu byose usanga bigenda bigurwa n'amafaranga nk'igihumbi, mu Burusiya usanga ari nka 500. Ibi byose babishizeho kugira ngo bagerageze korohereza abaturage ejo cyangwa ejo bundi batazajya mu mihanda bakigumura, ugasanga abazungu bageze ku cyo bifuzaga yuko gishobora kuba, kugira ngo noneho abazungu babe batsinze icy'umutwe. Kugeza ubu ngubu rero ni wakubwira yuko abazungu ariyo gahunda bari bafite yabatabeshye, ariko kandi nubwo byagenda gute ntabwo byigeze bigira ikintu na kimwe, ntabwo byigeze bigira ikintu na kimwe byahinduye ku gihugu cy'Uburusi. Niyo mpamvu bo nta n'ikintu biba bibabwiye uretse gusa imyigaragambyo yabaye mu Burusiya mu minsi ishize, n'abayigiyemo bagakubitwa izakabwana abwo bavugaga yuko bakeneye abasirikare 300,000, ariko nta bigaragambya yuko ibiciro biri hejuru cyangwa ubuzima bukomeje kubabera bubi, ahubwo biratambuka bikajya mu bindi bihugu by'Uburayi, niho hava abaturage ukabona barifashe rwose bagiye mu muhanda batangiye kwigaragambya. Rero nibyo ngibyo muri bimwe bikomeje kugariza cyane cyane ibihugu byo mu Burayi kubera izo mpamvu gusa, ugasanga benshi ariho bahagurukira bagaragaza yuko ibiciro byose byaba iby'ibiribwa ndetse n'iby'amatransporo n'ibindi byose byo bakora mu buzima bakenera mu buzima busanzwe, ugasanga birahanitse cyane, bigatuma aba bazungu bose biyemeza kujya mu mihanda kujya kwigaragambya. Kugeza ubu rero ububirigi nk'abategetsi b'ububirigi nta kintu baravayo ngo bavuge, nyuma y'uko bangaba bakomeje kwigaragambya bavuga yuko batazava mu mihanda. Abakozi ba leta nabo bakaniye bavuga yuko batazasubira mu kazi nguretse leta igize ikintu ishobora gufasha kuri bino bintu bakomeza gukomentingaho, ndetse n'ibyo bavuga bibabangamiye ngo ariko nibamara kubihinduramo bazasubira mu kazi bisanzwe. Ni iyo myigaragambyo rero ndiho ndakubwira yo mu gihugu kiri mu cyo mu Bubiligi, aho ubona ko yamaze no gufata indi ntera. Kugeza ubu ngubu ubireba yenda ari nk'umunyamahanga arahita agira ubwoba akavuga ati ariko ibintu biri kubera muri kino gihugu ko tubona ari agahomamunwa bizarangira ryari? Ngayo nguko, reka twihute cyane dusimbukire mu yandi makuru. Amakuru tuba dufite nayo nka page z'ibitabo turaza kugerageza turebe ukuntu tubazanira n'andi muba mutabashije kumenya, ariko nimureke muduha akanya gato tubanze turuhuke iminota nk'ibiri tugaruke nanone tuhashumike. Uwiteka akomeze aguhezagere.